Yandi makuru cyane ko dusigaranye iminota mikeya urwanda rwatangiye gushaka abazashyigikira candidature y'uwitwa Dr Mihigo Richard urimo urahatanira umwanya wo kuyobora OMS ishami rya Afrika ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ishami rya Afrika ni nabwo ubutumwa Olivier Nduhungirehe yarashyiriye Perezida wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Yego. Urwanda urumva rurimo ruramushakira amahoko nka kumwe byagenze kuri mushiki wabo muri OIF. Urumva n'ubu ngubu rero Urwanda rwatangiye gushaka uko uyu mu docteur Mihigo ibihugu bibanye by'u Rwanda bishobora nabyo kumushyigikira. Ku buryo iyo candidature yiwe nyine izapasinga Urwanda rurimo ruragenda rugira abantu badanje cyane. Rufite nka docteur wayoboraga Minisante jo bundi wasimbuye Daniel ureba nsanze abaganwa urebe ba mushiki wabo ni benshi ari mu ma position nyine umwe wahoze muri Minagri yagiye muri mu bintu bijyanye no guhinzi yitwa Maria wa Maria wahoze muri Mineduc oya ntago ari wa Maria Valentina we ari muri ntuzi niwe wone yahoze muri Mineduc kuba muri Minagri yitwa Gerardine yagiye mu bintu bijyanye n'ubuhinzi nabwo au niveau mondial akorera i Roma urumva noneho na Mihigo nyine biciyemo ugenda utangatanga ahantu hose ku buryo bibarisaba cyane buriya n'amaproje y'iwanyu nubwo bwose batavuga ngo ni ikimenyane ariko byibuze ushobora no kuba guiding ukavuga ati imirongo turimo cyane ni iyi ushobora no kubagira inama ukabwira ngo mu mwaka utaha wenda tuzatanga grants zingana na miliyari y'amadolari iza covering ibi bintu wenda ni yari nye ni iyi gahunda mujye muri uyu murongo muzarebe ko nta kimenyane kizabamo ariko umurongo nyine muwujyemo ayo mukora ntakintu kubarabura ngo bibari ngombwa bari ngombwa cyane tujye muri Congo tutava cyangwa no muri Kenya reka duhere muri Kenya uyu munsi Perezida Ruto yirukanye abaministri bose asiga vice Perezida na ministri w'intebe wari kana ministri w'ububanyi n'amahanga abandi bose arabirukana nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi yanateje ibibazo bikomeye cyane hamaze kugwamo abantu ngire ngo 36 nk'uko ibitangazamakuru byo muri Kenya bibivuga ubu ngubu rero Kenya nta guverinoma ifite nta kabineti ifite imitwe itatu yonyine irimo gukora akazi muri ino minsi biramucanze ibi bintu nta byinshi twabivugaho mondi yari yamusabye kwegura nawe ariko mondi wundi we kuva murumuna we yapfaho nta n'imiyaga afite urirukana guverinoma se wowe usigaye ngaho uyu mubiki urakora iki wowe mwakabaye mujyana kuko inteko ishinga amategeko nibo bari bafitanye ibibazo cyane cyane baturage ubundi baba bafitanye ikibazo n'intumwa n'abiyita intumwa zabo urumva ikintu cyonyine abaturage bo muri Kenya badashaka ni isesagurwa ry'umutungo kongera umusoro n'ibindi byose bavuga ariko n'amadeni ibyo byose reka kongera umusoro ni ugukira ngo bakemure ibibazo by'amadeni amadeni barimo urumva ko abaturage ariko bo muri ntuza baba bazi ni deni bafite direct nibyo nari ndi kuvuga nti wowe ufite ideni ryangaye musangiye n'igihugu njyewe mfite iryanjye gusa iry'igihugu sinya nivanga muri politiki ariko uraryishyura nawe njyewe mbanze iryanjye mfite ariko n'ubundi uranaryishyura uraryishyura rega n'ubundi igihugu ni twebwe igihugu ni twebwe ariko njyewe nanjye ndi nkanjye individu njyewe gutya twiteranije kongeraho n'abayobozi n'abandi baturage bari muri control room n'abandi bari hanze mu muhanda tugira igihugu tukagira amadeni duhuriyeho twese ayo si inyazi ariko iryanjye njyenyine ryo mba ndiza ibyo nibyo reka muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo hari ibibazo bikomeye FRDC na M23 bakomeje kwitana ba mwana bari kwitana ba mwana ni mu gihe ariko kandi raporo zigishyushye zishinja n'ubundi ingabo z'u Rwanda n'ingabo za Uganda ngo gufasha M23 ariko igihari nuko FRDC kuri ubu ngubu ho yasohoye n'itangazo ibyo byo kwitana ba mwana nyine bari gushinja M23 ko yatatse
ibirindiro byabo ntanubwo ari ningabo ngo z'igihugu cy'urwanda ningabo z'urwanda no zatakanye ngo ubugome bukomeye pe bataka ibirindiro by'ingabo za FRDC ariko ejo nabonye ariko na M23 nayo yari imiravuga ngo FRDC yacunze barangaye ngo ibirindiro byabo byose sinibuka uduce tubiri bavuze babigaba hibitero bamugandi barimo baritana bamwana ugwitana bamwana ariko ubwo tuzabirebaho mu buryo burambuye ko nabonye ariko niki ubuga cy'indege cyagoma ngo cyagabweho ibitero biri ni cyber attacks iyo ngangangama GPS sinzi ibintu bya GPS ngo byahungabanye ku buryo indege kugwa byabaye ibibazo uya hasigaye abapilote ngo bari gutwara indege mu bice bya za Beni n'abantu bakoresheje iyo nzira igihe kirekire ku buryo bagera abo bakayimemoriza ah ndumuntu agenda mu muhanda akabazahana ikinogo kiri ku buryo yaba ntataramyaka naho aba amateur aba pilote batahamenyereye bo bari recommended kuguma osol ari giye agiye arumu soda wigeze kudutwara ibi retired turi ahantu twagiye gukora mu bukwe kera umuntu akibibasha ibintu byo gukora video mu bukwe yiruka cyane kabisa akajya anyura ahantu turambwira ati watabare basi tukavamo tugatega moto ko nta kibazo atateko mwabana ati natwaye imodoka ukajya uva i Kigali ukagera ku Murindi ari ninjoro udacanye itara byendi muze yavuze ejo bundi ngo waracanaga bakakurasaho atumuma koko ndi bubice saa munani z'amanywa savunani z'amanywa yaratwaye nijoro nabwo niruka abo bapilote rero bameze nk'uwo nguwo nibo basigaye bari gutwara abamenyereye baratwara imihanda yo mu kirere aho hantu kubera ibyo bibazo bya GPS n'ubundi zitameze neza ubu ngubu nabyo nk'ejo ushobora kuzabona batribuye ku ngabo z'u Rwanda akavuga ati buriya nibo babyishe mu Burundi se ubwo yati ntatangaza rero yasohoka ntabwo nari naribona niyo mpamvu otani mu mahanga ya kure otani nayo yemeye inkunga ya miliyoni ni inkunga n'inguzanyo n'inkunga baba ari kubeshya n'inguzanyo twe turavuga ibyo batangaje bavugira ibyo batangaje ariko nahoze mbona bakaniye batanze bagiye gutanga igishoro kindi kingana na miliyari 43 z'amadolari muri iriya nama nahoze mbona bakaniye bavuga kuko byagenda kose Ukraine bazayinjiza muri NATO ari icyemezo kiri irreversible bavuga ati ariko rero bagiye kuyihemukira kuko bazinjizamo ikimene cyayo oya urumva ni nayo mpamvu bashyizemo ziriya miliyari kugira ngo babanze barebe ko bahabye Uburusiya noneho nyine uwo murongo wabo nyine wo kwinjiza Ukraine muri NATO babikore neza nyine nta bavuga ati noneho nuriya wadutera ubwoba arakantu buriya abantu batajya bakurikira neza hagati ya Moldovi n'igihugu cy'Uburusiya harimo agahugu gato ya kagashumi kitwa Transnistria ntabwo kemerwa muri UN ariko ni igihugu gifite idrapo gifite inteko ishinga amategeko ni igihugu cyujuje ibyangombwa bavuga ko ari nka koloni y'Uburusiya n'ubundi habaye ingabo z'Abarusiya urumva rero Putin we ikintu aba ari gukora iyo urebye strategiquement ni ukugira ngo ave hariya muri hamwe yafashe kera harya muri 2014 ni muri Crimea akagenda na ziriya za Donetsk hose iyo ugiye kureba ubona ari gukora agashumi gakora ku nyanja kugira ngo aze afatane na Transnistria ubundi noneho abroke agace kamwe bizabitubwira neza kuri Trésor Pierre Chanel harya niko yitwa banduritse mu mazi yangana reka dusoreza ahangaha iminota twayirengeje mbashimire cyane Sam ndetse na Chanel thank you for offering a session of laughter ubwo uyu munsi Perezida Ruto yirukanye abaminisitiri bose asiga vice perezida na minisitiri w'intebe wari akana minisitiri w'ububanyi n'amahanga yego abandi bose arabirukana nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi yanateje ibibazo bikomeye cyane hamaze kugwamo abantu ngire ngo 36 nk'uko ibitangazamakuru byo muri Kenya bibivuga ubu ngubu rero Kenya nta guverinoma ifite nta kabineti ifite imitwe itatu yonyine irimo gukora akazi muri ino minsi biramucanze ibi bintu nta byinshi twabivugaho mondi yari yamusabye kwegura nawe ariko mondi wundi we kuva muri umuntu nawe yapfaho nta n'imiyaga afite
yararavuze ati uri rukana guverinoma se wowe usigaye ngaho uyu mubiki urakora iki wowe waka mwakabaye mujyana kuko inteko ishinga amategeko nibo bari bafitanye ibibazo cyane cyane baturage ubundi baba bafitanye ikibazo n'intumwa n'abiyita intumwa zabo urumva ikintu cyonyine abaturage bo muri Kenya badashaka isesagurwa ry'umutungo kongera imisoro kongera umusoro nibindi byose bavuga ariko n'amadeni byo byose reka kongera umusoro no gukirya ngo bakemure ibibazo by'amadeni amadeni barimo urumva ko abaturage ariko bo muri ntuza babaze ni deni bafite direct nibyo narindi kuvuga nti wowe ufite ideni ryangaye musangiye n'igihugu Njye mfite ryanjye gusa rijye gihugu sinya nivanga muri politique ariko uraryishyura nawe njye mbanze ryanjye mfite ariko nubundi uranaryishyura uraryishyura rega nubundi igihugu ni twebwe nzi se ukanda umukano warumaze kubyakana igihugu ni twebwe ariko njyewe nanjye ndi nkanjye individu njye twiye gutya twiteranije kongeraho n'abayobozi n'abandi baturage bari muri control room n'abandi bari hanze mu muhanda tugira igihugu tukagira amadeni duhuriyeho twese ayo si inyazi ariko iryanye ngenye n'iryo mbandiza eh ibyo ni